Nitwa Shelama, umugabo wanjye yarwaye igifu maze apfa nabi afite imyaka 30. Icyo gihe nari mfite imyaka 20 nisanga ndi njyenyine ndi kumwe n'umuhungu w'imyaka 5 mu mudugudu mvukamo uri mu birometero 300 mu majyaruguru ya Bengaluru. Ntabwo nishimye, nahisemo kuva mu mudugudu. Nasigiye umuhungu wanjye Raju, umuvandimwe wanjye, ariko ntabwo nari mfite gahunda yo gusubira inyuma. Nagiye mu mudugudu uri hafi maze nsimbukira mu iriba nizeye kurohama. Umuntu yaje kuvuma amazi ambona nderemba, nta bwenge nzi ndi mu mazi. Umugabo yinjije umugozi amvana mu iriba mu gatebo. Abaturage bacanye umuriro banyambika imyenda ishyushye. Maze kugarura ubwenge, abaturage barandakariye bampata ibibazo bati, kuki wabikoze mu mudugudu wacu? Kuki washatse kwiyahurira mu mudugudu wacu? Maze bamenya ko mfite umuhungu. Umuntu ati, kuki ugerageza kwiyahura kandi ufite umwana? Niba uri umukene, kuki utashoboraga nibura gusabiriza ibiryo? Abaturage bansubije mu mudugudu wanjye ku muvandimwe wanjye. Sinifuzaga kuguma muri uwo mudugudu, nashaka kugira ubuzima bushya. Najyanye n'umuhungu wanjye Raju muri gari ya moshi tujya i Bengaluru. Nta muntu n'umwe nari nzi muri uwo mujyi, nta babyeyi cyangwa inshuti nari mfite. Abantu barambonye babona ndi umukene nyakujya, maze bansaba gusubira mu giturage iwacu. Barambwira bati, ufite umwana muto, ntabwo hano ari ahantu hizewe. Ntabwo nashatse gusubira iwacu. Hari umushoferi wantwariye ku buntu maze yangeza kuri katedrali. Nicaye imbere y'iyo katedrali ndarira kandi nsenga imana zanjye. Hafi aho ngaho nabonye agatabo karimo ifoto ya Yesu. Ntabwo nari umukristo, ariko nari nzi Yesu. Mbwira iyo foto nti, mfasha, ndakwinginze Yesu. Hashize akanya umugore asohoka muri katedrali ampa umuceri n'ibishyimbo byo kurya, ariko ansaba gusubira mu mudugudu wanjye. Namubwiye ko ndi umupfakazi kandi nkeneye akazi. Aransubiza ati, nta kazi. Maze ntangira kurira. Hanyuma umuhisi arahagarara ambaza impamvu ndira. Amaze kumva inkuru yanjye yantumiye iwe kandi amfasha kubona akazi ko kuba umukozi wo mu rugo igihe gito. Umunsi umwe mu bantu nasukuriye inzu ye harimo umupastoro, maze duhita tuba inshuti. Umunsi umwe yarambajije ati, ushobora gusoma no kwandika? Ndamubwira nti oya. Yanyigishije inyuguti buhoro buhoro, natangiye gusoma Bibiliya njya mu rusengero ku munsi w'isabato. Nyuma nahaye Yesu umutima wanjye. Pasiteri amaze kwimukira mu mbayi, undi mupastoro yamfashije kubona akazi ko kurera abana ku ishuri ry'abadivantiste. Nahakoze imyaka 34, nagiye mu kiruhuko cy'izabukuru muri 2004. Ndanezerewe cyane, navuye ahantu habi rwose, maze Imana injyana mu itorero ryayo. Ndashimira Imana kuba yarampaye umugisha. Ubuzima bwanjye ni bwiza kandi abushimira Imana.